Haleluya, haleluya, Imana y'amahoro ikomeze kunezeranwa natwe twese. Uyu munsi turanezerewe cyane gukomeza kuganira ku ijambo ry'Imana. Twakomeje mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya, ibice guhera ku bice 10 kugeza ku bice 12. Soma Zaburi ya 73 ndetse no mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice 4. N'amagambo akomeza kutubwira uburyo kwegera Imana ari byo bidukwiriye, ari byo byiza, ari byo byafasha abantu b'Imana. Muri Hoseya rero twakomeje cya bya bice bitubwira imyitwarire y'Abisirayeli, ndetse muri Bibiliya bakomeje gukoresha terime ngo Abefurahimu, uko bakoraga ibyangwa n'amaso y'Imana, ibihano byagiye bibageraho n'uburyo bagiye bahabwa cyangwa se bingingirwa kwegera Imana kugira ngo badakomeza gusaya mu byaha, bakingingirwa kandi kugarukira Imana, gukomeza imbabazi no kutabera no guhora bategereje Imana aho kugira ngo bicire izindi nzira Imana itugirire neza cyane. Twasomye amagambo meza yo muri Zaburi ya 73. Ndashaka dusome cyane ku murongo wa 28, aho ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ariko njyeweho kwegera Imana niko kwiza kuri njye. Umwami w'Iteka niwe ngize ubuhungiro kugira ngo namamaze imirimo yakoze yose. Imana ishimwe cyane. Ubwo Abisiraheli mu isezerano rya kera, ijambo ry'Imana ryatubwiye uburyo bajyaga bapfapfana, bagakomeza kugenda basubira inyuma, bagahabwa imiburo y'uburyo butandukanye ndetse n'ibihano bikabageraho, ariko bakanga bakinangira imitima. Za Dawidi we yarabibonye, abona yuko kwegera Imana kuri we ari byo byiza. Imana ishimwe cyane. Bene Data, nagira ngo iyi jambo turitindeho cyane rigendanye no kwegera Imana. Dawidi avuga aya magambo ngo ariko njyeweho kwegera Imana niko kwiza kuri njyewe. Ni ukuvuga ngo uburyo yavuze aya magambo yari ameze nk'uri kugereranya n'ibindi bintu, n'izindi nzira, n'ahandi hantu umuntu yajya, ariko arangije aravuga ngo aho najya hose cyangwa se ibyo najyamo byose, ibyo nagenderamo byose, nta kintu cyandutira nko kwegera Imana, akabona nibyo bimubereye byiza kuri we. Aravuga ngo umwami w'Iteka niwe ngize ubuhungiro. Bene Data, n'ahandi hantu tubasha guhungira, ubuhungiro bwacu buri muri Kristo Yesu. Niwe utanga amahoro, niwe umara umubabaro, niwe utanga ibyo dukeneye byose, niwe utanga ubutunzi dukeneye, niwe utanga ibyiza byose tubonera muri iyi si. Rero niwe dukwiriye kugira ubuhungiro, niwe dukwiriye kwikomezaho. Umuririmbyi yaravuze ngo ndikomeza ngo ku rutare, ngo naho ahandi hose ni umusenyi. Urutare ni Kristo Yesu. Iyo tugiye ahandi hatari muri we, turanyerera tukagwa. Tubasha ntago twakubaka amazu yacu ngo akomere, inzu ndavuga izo mu gakiza. Niyo mpamvu rero kwikomeza kuri Kristo Yesu nibyo byagakuriye kutubera byiza. Tugifatanya n'uyu munyezaburi wavuze ngo ariko njyeweho gukwegera Imana niko kwiza kuri njye, Uwiteka niwe ngize ubuhungiro, ngo kugira ngo namamaze imirimo myiza yakoze. Imana itugirire neza cyane. Bene Data, nta handi twabona ubuhungiro, nta handi twabonera amahoro, nta handi twabonera gutunga no gutunganirwa usibye kuri Kristo. Tukamubamo akaramata, hanyuma twarangiza tukamamaza imirimo yakoze. Imirimo dukorera ni myinshi, imirimo akorera bera ni myinshi. Nta handi rero tuyibona turi muri Kristo Yesu. Imana ikomeze kuduhana umugisha. Mu rwandiko rw'Abaheburayo twasomye naho baratubwira amagambo meza cyane, uburyo uburuhukiro bw'ukuri buri muri Kristo Yesu. Imana ishimwe. Ni amagambo meza cyane. Bene Data, hari igihe abantu birukanka bagashaka amahoro yo mu isi ntibayashyikire, bakajya gushaka ubutunzi ntibugire icyo bubamarira, ntibubahesha amahoro y'ukuri. Ariko amahoro y'ukuri abonerwa muri Kristo Yesu, aboneka ko twegereye Imana twayubashye. Mu gice cya 4 cy'Abaheburayo ku murongo wa 16 hatubwiye ngo nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya,
kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko rero twegera intebe y'ubuntu, intebe y'ubuntu tudatinya, intebe y'ubuntu bw'Imana. Twegera Imana tudatinya. Niwe ubasha kubabarira ibyaha, niwe ubasha kuguhindukirira abantu bayo, niwe ubasha kugarura abantu bayo basubiye inyuma. Rero yicaye ku ntebe y'imbabazi, ni intebe y'ubuntu. Dukwiriye kuyegera tudatinya kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Imana iduhane umugisha. Igihe gikwiriye ni iki ngiki? Igihe kidukwiriye ni iki cyo kwegera intebe y'ubuntu bw'Imana? Ibyo ni byo mbasabira, nanjye niyisabira mu izina rya Kristo Yesu. Amen.